hit with that. But, oh yeah, amatungo nahanga yarahigishije. That means. Baga mu cyumba cyo kubaza abajuidi. Iyi fizi twatangiye kuva mu kaguru hariya n'akandi gakire hariya. Reka tubanze dutegure umuntu uzatangira ayo mashyirahamwe. Ubu mu Rwanda harabarurwa abana bagera kuri 20 bamaze gufata Korani mu mutwe, igitabo gitagatifu gikubiyemo amagambo y'Imana. Bamwe rero mu bana bitabiriye izi ngando za Darul Korani ndetse na ba nyirasenge b'umwana bose bahuriza ku gaciro baha igitabo cya Korani nka kimwe mu gisubizo ku bibazo biri muri sosiyete nyarwanda. Ababyeyi muri rusange ni uko bashishikariza abana babo kujya kwiga Korani kandi bakazajya bana ba hafi bagakunda kubabaza icyo bize, bava kwiga bakabaza icyo bize kandi bakabangukira kubarihira amafaranga y'ishuri. Nyirasenge umwana nk'uko mwabyumvise ni igicumbi koko cy'umuco w'irerero n'ihaniro. Kubera iyo mpamvu nivuga ngo bafite inshingano cyane cyane uyu urebye mu muryango nyarwanda, igitera amakimbirane manini cyane ni ukuba umuntu atamenya inshingano ze kuri mugenzi we. Nivuga ngo rero ikintu cya mbere nyirasenge umwana nyaho agiye guheraho cya mbere ni ukubanza gutegura yaba umukobwa cyane cyane ku rwego rw'umukobwa, kubera ko ni intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallama yatubwiye ko iyo uteguye umukobwa cyangwa se umugore n'umuryango nyarwanda cyangwa se n'umuryango wose uba uteguye neza. Byagezweho rero twashoboye kugera urumva rero ko tutasigaye nyuma agenda yajemo, mwabonye ko abakobwa nabo ari benshi kandi bagiye babamo n'aba mbere, urumva ko ari igikorwa cyiza. Icyo nabonye ni igikorwa kidasanzwe kugira ngo habeho ibitekerezo byo kwegeranya ubumenyi mu bana b'u Rwanda, ndetse habeho n'igitekerezo cyo gushaka nyirasenge w'umwana atanga impanuro ku bibazo bibaho mu muryango nyarwanda. Ni igikorwa kidasanzwe kuko nta handi nari nakibona, nta naho nari nacyumva, kandi ngo gikorwe mu buryo bungana butyo ni igikorwa rero gishimishije cyane, kikaba mbona ko yaba imbarutso yo gusakaza ubumenyi ndetse n'impanuro nziza mu gihugu cyacu.